amateka amateka mu Rwanda mu ngoma Karinga Nganzi yategetse u Rwanda imyaka 1650 yari ifite imitwe y'ingabo harimo inkotanyi harimo intera hamwe harimo buri kimwe amateka reka tuyabaviri muzini muzingo mumenye abakiri bato n'abakuze mutamenye byari byihishe mu nda y'ingoma Karinga Nganzi yo mu Rwanda musobanukirwe ibyari byo yego koroneli Ruhindi Ruhindisha koroneli ejide ngarasha yego ubwo rero intera hamwe zaringabo z'umwami yego ariko Ruhindi mwarimu intera hamwe nishye uramubajije asubize mararyishe rero niyo mpamvu nta nuguzi ko intera hamwe ari ingabo z'umwami byo ntabwo bizi abisobanukirwe Koronel Subiza Kwitinz intera hamwe cyabaye igitutsi yuko mwara gitumwara zitukishije zari z'umwami Yego Bwana nagwenga ibintu byose Yerekaba bizi babikubwira Ntabwo ingabo z'umwami zinjiraga mu baturage zari intera hamwe nyina ari ingabo z'umwami Intera hamwe ni ingabo z'umwami mubyemeranyaho neza kandi umwami yari umutuzi mwembi murabyemera intera hamwe ni nayo mpamvu ubona namwe inkotanyi mwashyizeho umutwe w'intera hamwe zakoze amabi ntabwo ziratandukanye n'izo z'ingabo z'umwami umwami usanzwe ko n'ubundi umwami wanyu wa kera yari azifite wari umutwe w'ingabo Koronel mubaze ntuti uvuga ngo bisha abantu ibindi furansetsa za genocide Ibindi shawe wicaga imbwa cyangwa wicaga ihene Kugira ngo abo ni ranka rya koroneli Ni ibirwa muvuga ngo rwo ngo barishe Yego Wicaga iki Mwarimo arakubaza Koroneli we barakubaje kandukanye kuva muri 1991 ubwicanyi kabongoze umunsi nanubu bwafashe ibendera cyaga fizikare urica noneho mu bundi buryo ubwicanyi kaminuza kuratandukanye gute butandukanira ariko ikibazo nkubaza abanyamurenge babihakanye ehe babigenza gute tekereza bihakanye abanyamurenge guhindura imirisho zigiye guhindura imirisho mu Rwanda uzabigenza ute naho ibindi uvuga sinza abanyamurenge abuvuga bari bo rero abimurenge muri Kongo abanyamurenge benshi kundusha n'ahandi hose leta yawe yo mu Rwanda igiye kuvaho Ara murenge muri Kongo babihakanye. RPF nkotanye. Bagenze ute. Ngabo batwirukanye batwite. Abari bo simbanze. Eh? Ibari baryaga mwirwa muva kuri radio itahuka. Abanyamurenge ari buvuga barye bo nta ni kuri. Ntacho no kubwira. Eh? Ubu ni naravuze ngo ni kapuri azenda ngo mwavuga ngo Umuza mwicara mutuka gasuku. Mwarabipakuruye, mwarabanze kuko batabashigikiye. Umuhutu mwene wanyu. Imbaga nyamwinshi y'abahutu iri hanze. Nibaza n'abari hanze. N'abarwanya ubutegetsi bwa Kigali. Hey! Hari umugani ngiye gucira w'Ikinyarwanda ariko nzawugucira mu minsi iri imbere. Iwe iwe wataburwanya urumvaga mumufashe nkaho ari igihombi umusirikare n'umuturage abanyamurenge barwanya inkotanyi iyo wumva ngo
mutura agafasha umuhoro akenye undi muturage natwe ba ibihombe turabifite nk'abariyo imurenge mu banyamurenge nibisanzwe hari impamvu zatuma nkugucira hari impamvu itumye nta gucira ubu ngo uwo mugani ariko ngukundira kimwe ko rimwe na rimwe buri muri blague ariko kuri gushirira mu biganiro koloneli ruhendesha kuri kwe kose arakuvuga aragutobora yego umusirikare urwana mu ntambara yego agapfa abantu yego abari iki gatandukanye n'umuturage ufata umuhoro ngo agiye gutema uwo baturanye zombi simfu ntatema we niyo mpamvu ibyo uvuga byose rimwe na rimwe ndi ya respecti kuko buriya iyo umuntu yakubwiye uko akora ntibiga amagambo ya respecti basangiye akabisi n'agahiye rero mwebwe nibyo mwakoze iyo uri muri burage buri muri burage iyo uri mukuri buri mukuri nuko nyine nta buraga ruhendesha koloneli muzamutandukanye intambara mutandukanye n'abaturage bishe muri abo bimenye aba baturage abaturage nizo zagiye ziforoma iriya FDR riri hariya ko mu ntera hamwe uruwa mbere muri zo iyo koloneli yarabyemeye muri FDR urumwe muri bo yemeye ko yabaye kandi mu nkotanyi urumwe muri bo yemera ko azirimo twirwaneho azivuganira arazirwanirira buri munsi ikibazo aba bose azahabura aha hega uzakomezanya nawe ko twirwaneho igiye kuvaho azarega mahe nizo byivyo rero muri kumwe nazo bahinduranya amazina zari zarire yego zirahinduka urumva zarimwo ba koloneli n'abandi n'abajenerali kugira iyo FDR wabagamo uhito nanone ukora n'inkotanyi gutyo n'interahamwe ibyo bintu byawe nazarire bahindura amazina bagenda bava muri exfaru bajya muri rire bava muri rire baza muri FDR ibyo iza n'ubu yego cyahari abasigayeyo we wavuye we waratabutse FDR giye kuvaho mubwire FDR nayo sindabimenya hari gihe nayo yavaho ntabwo bigeze biyambura ngo nundi mutwe wavutse mushasha ni none se abantu bawe bose ko bagiye kuvanwaho intera mwezo za nubwo zigihari ariko zihari mu ibanga ntabwo muhari mweruye hererekanya ryabaye none ubu ngubu hererekanya ngo ni hererekanya ryabaye bawe bose ko bagiye kuzavaho abasha bazazuka ukaba utari kubifataho uzaba hehe wowe azarega mahe ajya zantera hamwe zasize zimaze abantu n'abana babo bavukiye iyo bigishijwe ingengabitekerezo yo kunjwisha abantu naho se ibindi zo kuva mu rwo ngo ubutegetsi bugiye kuvaho ngo buravaho mwabukuyeho kera bavangamo n'igisirikare kirire cyari cya leta kimwigeze mwitandukanya muracara uruvunge inkotanyi ni uko nguko zimeze mu marembera sobanura mwarimu niba arire ariyo yabaye FDR bivuga rero ngo FDR ni yanyu y'inkotanyi kubera ko uwatangiye arire n'inkotanyi urede ni umusirikare wanyu w'inkotanyi FPR inkotanyi w'inkotanyi mukomeze ntukiza kuri zinombo vuga ngo yamaze kuyitangira muramubwira muti ngo ino muyisigayo ikora vuga murakorana ni nayo mpamvu wa mugani wagiye kubarwanira nuko bari bagenzi banyu koloneli duhingisha inkotanyi yagiye kurwanira FDR izina bararyononye yarabyiyemereye nimwe mwaryononye mwafashe intera hamwe
zari ingabo z'umwami zarwaniraga igihugu muhimu.